Niko kuri ibisa n'ibiturika ndetse n'inkuba byongeye gukubita abarwanyi b'umutwe M23 mu bitero bihambaye cyane byongeye kumvikana mu ntambara nshya iri Kanyabayonga ndetse n'abaturage banga byeruye igisirikare cya M23 avuga neza ko batishimiye ibikorwa birimo gukorerwa abamwe mu baturage biri mu bwicanyi buhambaye cyane ndetse burimo agashinyaguro gakomeye cyane mu buryo buteye ubwoba cyane mu batanga buhamya turi buze gushira hanze ibyabo natwe twamenye neza 5/5 ibyo byose ni amakuru y'ingenzi si byo gusa ariko none ku rundi ruhande umwana murizi ngo nagwa kurwaho urutozi akawa mugani niko gakomeje kuba ku mutwe M23 nime yuko mu bigaragara amapeti bakomeje guha uyu mutwe yewe mu bitangazamakuru bikorera bikomeye cyane abarwanyi b'umutwe M23 ndetse ngo bishinzwe gukwirakwiza icenge z'amatwara ku banyekongo kumvisha neza ko ubutegetsi bwa Kinshasa nta kintu bivuze ndetse ko bwabatereranye mu bikorwa byose bigaragara bagashiraho referensi zidasobanutse neza iby'ibyo bikorwa byose ngo biraje bisobanuke noneho Félix Antoine Tshisekedi yari yagahari ku buryo buteye ubwoba cyane isi yose yongeye kwifata ku munwa mu bikoresho bihambaye cyane bya gisirikare bikomeje kudeployingwa byerekeza muri uyu mujyi wa Kinshasa ese ibi byose biracuriki nyuma y'uko bivugwa neza ko hari intambara nshya ya kasa murwe bagomba kuba bagaba kuri zinyeshamba za M23 zizwi neza nk'abasirikare ba RDF ngo bakomeje gukora operation ziyica rubozo abaturage b'abakongomani ibyo byose birimo mu bikubiye hamwe mu mutekano politiki na diplomasi turaje tubigarukeho tukugeza update zitandukanye zikomeje kumvikana ku mirongo imbere ku rugamba mwese muze duhurira hamwe kuri page ubundi tuzirambure tuzisengure imwe ku yindi mukande like subscribe ni munsi gato iyo video kugira ngo mujye mubana narwe mu nkuru zigezweho kandi zizewe umutekano hari muri burasirazuba bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo inkuru icukumbuye yaje gushirwa hanze n'iginyamakuru Tazama cyandika muri Republika ya Demokarasi ya Kongo kigaragaza neza ko ibibera muri ubutaka byahumye amaso bikomeye cyane abaturage b'abanyekongo yewe ngo akumvikana cyane ibitangazamakuru ndetse bishigikiwe n'umutwe M23 mu gushyigikira amapropaganda akomeye kandi akomeje kugenda abesha mu kiswe lobbying zikomeye cyane ngo zikorwa no murwe M23 ibyo byose ngo bimaje gutahurwa mu buryo bukomeye cyane Kanyabayonga ufite umutanga buhamya umwe mu baturage utashatse ko bamutangaza izina waje gutanga ubuhamya ku gisirikare cya FDC mu gihingo bageragezaga kwa advancinga bongera gukoma byeruye igisirikare cya M23 ngo kirimo gukora ubusahuzi muri ako gace ibyo byose byerekanwe muri izi ngingo zikurikira uyu muturage yagaragaje neza ko ngabasirikare ba M23 munsi ku munsi ngo baboneka mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro ndetse ngo hari n'abaturage b'abanyekongo bahatira yewe kubacukurira yewe bikumvikana ndetse yanashize hanze iby'amakuru y'imodoka ngo za gisirikare ngo ziswe za munisiko zanditseho UN ngo ziba zirimo abasirikare ba M23 ariko nanone bikagaragazwa neza ko ngo ari abasirikare ba UN ibyo byose ngo abaturage barabizi neza ngibijya mbere bimwe na bimwe uyuko ngo batinya kubivuga uko kugerageje kuzamura umutwe ngo bamwicane ubugome bukomeye cyane bakamwitira ngo n'abazarendo babigizemo uruhare uko bwakomeje kumvikana hariya muri ubutaka bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo ariko nanone si iyo nkuru gusa yaje kutubwira nuko yagaragaje neza ko umutwe M23 nakeza kawo aho muri Kanyabayonga nyuma yo gutuma ngo bikorera uturago bagagenda bacicikana hirya no hino babuze iyo berekeza yewe bikagirwamo uruhare rukomeye cyane n'abarwanyi ba M23 badatinya no kurasa ibibombe biremereye cyane mu baturage yewe ngo ironda bwo kuyu mutwe wibitseho ngo byo ni ibindi bindi ibyo byose bikumvikana muri yindi ngingo yaje kudusobanurira iremereye cyane ariko nanone mu bigaragara M23 mu bikorwa byayo bikomeje guhishwa ndetse ngo
maso abaturage b'abanyekongo ibyo byose ngo bikomeje noneho kuba byatuma iba impamvu ikomeye cyane yo gutuma igisirikare cya FARDC ngo gicike intege ku bundi ruhande ariko nanone uyu muturage yaje kugaragara neza neza agaragaza n'ibindi bimenyetso bikomeye cyane tutaza natwe kugaruka kuko biremereye cyane kubivuga kuri imirongo byateza impagarara yewe ibi byose byumvikanye mu gisirikare cya FARDC imboni yacu nayo itubwira neza ko ibiri kubera muri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu by'ukuri biteye ubwoba ndetse birenze ubwenge abarwanyi ba FARDC ngo nicyo gihe ngo bashinga kwinyuma barwanira uburenganzira bwabo bacemo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibice bibiri ibyo byose bikakoba bikomeje kumvikana muri ibyo bitangazamakuru bisesengura kandi ku kandi ariko nanone si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande reka twerekeze muri Kanyabayonga muri nyirizina mu ntambara rukokoma yakomeje kumvikana muri aka gace ikagwamo abasirikare benshi bo mu mutwe wa M23 aho neza neza twerekeje amaso naho bita ubukombo aho bita mweso uva muri aho muri utwo duce niho hakomeje kumvikana deploying y'abasirikare benshi wo ku ruhande rwa FARDC bivuga neza ko bafatanya kurwanya umutwe M23 yewe ngo mu masaha y'ijoro hagana saa 9 saa 10 na saa 11 n'imiriro yari yose ni nabwo ngo basharingaga ku gisirikare cya M23 akavuga neza ko yewe ngo byasaga nabi cyane ng'ibibombe biturika inkubi azikubita mu mitwe y'aba M23 ngo bashize ubuzima ari benshi n'imva zindi zongeye gucukurirwa abo basirikare mu buryo bukomeye cyane ni mu gihe bamwe basesenguzi bagaragaza iby'ibitero bavuga neza ko umwana murizi adakurwaho urutozi nka ka wa mugani umunyarwanda yaciye bakavuga neza ko ibyo M23 barimo kuhishwa ikorerwa umunsi ku munsi ndetse n'imfu nyinshi cyane zigaruka kuri abo basirikare bakomeje gukorerwa umunsi ku munsi nabyo bikomeje guhangayikisha bikomeye cyane bavuga neza ko ngimodoka umunsi ku munsi z'amafoso zicicikana zikoreye imirambo ibindi bikagaragara neza ko mubamwe mu barwanyi ba M23 basaziye mu myobo mu buryo bukomeye cyane bamwe bahahamutse batinye neza ingabo za FARDC mu buryo bwumvikanye neza mu zindi nkuru zikomeye ariko nanone raporo ikomeye cyane y'igisirikare cya FARDC ikomeje kugera Félix Antoine Tshisekedi Kirombo ibyo byose ikongera ikerekana abasirikare benshi bapfumutse ku munsi ku ruhande rw'igisirikare cya M23 ubu byemezwa neza ko abasirikare nibura bagera ku 600,000 bapfuye mu gihe kitarenga ukwezi gusa ariko nanone bikibazwa impamvu M23 mu byumvikana ko ngo yarwanye gusa ariko nanone ku ruhande rwayo ngo ntihumvikana abasirikare bagiye bagwa ku mirongo imbere ku rugamba abo bose ngo n'abanyamakuru bameze nk'aho bafana ikipe batazi neza iyo bakina nabo ibyo byose ngo bakabihuriza hamwe bakavuga ko nawe usangira n'udakoramo FARDC yakomeje kwihagararaho ahubwo muri ibikorwa byose bya gisirikare ngo bikomeye byakomeje kumvikana muri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ariko nanone imyiteguro ikomeye ndetse ikomeje gutegesa byeruye isi yose irimo ibikoresho bya gisirikare bigezweho imbunda za mota imbunda za ama BM zirimo kongerwa ku bwinshi ndetse n'imbunda ziri mu bwoko bwa rocket launcher multiple izo zose zikavugwa neza ko ziri ku deploying wa zerekeza ikinshasa nyuma gihe bikavugwa neza ko hari n'izindi za deploying zerekeza aho bita Goma mu rwego rwo gushira urukuta rukomeye cyane hano igoma ibyo byose bivuze iki mu myite guro ngikarishye iyo nambara ingabo za FARDC ngo zijye kurwana bya nyabyo ngo n'abafatanya ku mirongo imbere kugamba mu guha isomo rikomeye cyane abarwanyi umutwe M23 ariko nanone ngo sibirengagije neza ubusabe bw'abaturage bamwe mu banyekongo badashyigikiye byeruye izi ngabo za M23 zakomeje kuba jojo by'umutekano aba baturage batuye mu bice bitandukanye byo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bakomeje kurira byeruye bamwe mu baturage bo muri site ya Kivu n'iy'Amajyepfo ibyo byose bikomeje
kumvikana mu zindi nkuru mu ngingo ziremereye cyane, ariko turi buze ku